Nonje kubasuhuza ndasuhuzwa na mwene Sonzeyimana Alex hano kuri no channel abana b'Imana mubyo twavuze ino channel izaza gukora harimo no gusesengura tukareba ku ngingo runaka itavugwaho rumwe hanyuma ariko mu murongo w'ibijyanye n'iby'agakiza hanyuma buri muntu wese akaba yabyumva uko abyumva abantu bakagira aho bahuriza nkumva tugiye gutangirira ku kiganiro cyangwa se ku ngingo irebana n'ibijyanye n'ubuhanuzi iyo dusomye muri Matayo igice cya karindwi ku murongo igice cya karindwi ku murongo wa 22 duhere ku 21 haravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami si we uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data uwo mu ijuru ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi biragaragara yuko Yesu hano avuga ko mu minsi y'imperuka abantu benshi bazaza bahanura mu izina rya Yesu bakirukana abadayimoni mu izina rya Yesu ndetse bakakora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu ariko ngo ku munsi w'imperuka Yesu azababwira ngo nimuve aho ndi mwa nkozi z'ibibi sinigeze kubamenya uyu munsi wa none turi mu minsi isi ifite abahanuzi benshi ariko yenda two kujya no ku rwego rw'isi twizire ku rwego rw'igihugu mu gihugu cyacu dufite abahanuzi benshi cyane abiyita abahanuzi benshi ariko wajya kureba ibintu bahanura basanga ni ibintu mu by'ukuri bidafite akamaro sosiyete cyangwa se bifite abanyarwanda akamaro ubundi umuhanuzi yari umuntu ufite akamaro mu gihe cya kera kuko ubundi umuhanuzi bisobanura akanwa k'imana cyangwa se umuvugizi w'imana umuhanuzi yabaga ari nka intermediaire cyangwa se imana imubwira ibyo ishaka kubwira abantu bayo cyane cyane ndetse ubuyobozi ni gake uzasanga abahanuzi barajyaga guhanurira abantu rubanda rusanzwe oya inshuro nyinshi umuhanuzi yabaga ari umwe mu bubasha cyangwa se mu bantu bafite ijambo ku ngoma runaka y'umwami kanaka akaba azwi ku buryo nta gikorwa atabashije kubazwa cyangwa se nawe nubwo batamubaza akaza akavuga ibyo imana uko imana irimo kuvuga kuri ku ngingo runaka cyangwa imana nyine ikamutuma ku muntu cyane cyane ko abayobozi akaza akavuga ati byagenze gutya na gutya na gutya na gutya agatanga ibimenyetso cyangwa urimo uratekereza gukora ibi n'ibi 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 nyamara uwiteka imana yavuze ibi n'ibi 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 bigenze gutya abumva iyo uwiteka bakumva ibyo umuhanuzi avuze harimo n'abagendaga basuzugura ibyo abahanuzi bavuze bya bindi abahanuzi bavuze bikazasohora abantu bakazamenya yuko wa muhanuzi
nubwo yafunzwe nubwo bamwirengagije kuko hari igihe cyageze n'abahanuzi b'inyuma nabo bakaza umuhanuzi w'Uwiteka akaza akavuga n'abandi bakaza bakavuga ibindi wa wundi watumwe n'Uwiteka byamenyekanaga yuko ibyo yavugaga ari ukuri igihe ibyo abaga yavuze byabaga bisohoye nubwo babaga barabyirengagije bikabazanira akaga none ubanuzi bw'uyu munsi wa none ubona nta murongo ufite mu by'ukuri nta nubwo wasobanura ngo bugamije iki washobora gusobanura ngo ubuhanuzi bw'uyu munsi buje cyane cyane ndabivuga bishingiye ko ujya gutyo ugasanga ubuhanuzi bw'uyu munsi nta murongo bufite ukajya gutyo ugasanga ni ibintu biri aho ngaho ukibaza icyo ubwo buhanuzi bwa icyo imana ubundi ni ukuvuga ngo yavugaga ku bintu umuhanuzi yavugaga ku bintu biri rusange bireba ubuzima bw'igihugu cyangwa se yenda bireba imyanzuro ikomeye umutegetsi agiye gufata imana irimo kumugira inama cyangwa se irimo kumubwira ngo urimo uratekereza gukora ibi ngibi nubikora bizatuma bigenda gutya ariko ubu abari mu munsi ni amarangamutima gusa urajya kumva ukumva korona irahari abantu twese turayireba hanyuma umuntu agatangira akakubwira kuri korona uko imana irimo kuvuga kuri korona imana ukibaza imana yamenye ko korona ihari kubera ko korona yaje umuntu akajya gutya akajya kumva arimo aravuga ibintu bibwirwa itsinda rimwe ry'abantu runaka bitwara gutya nyamara ubuhanuzi bwa kera bwabaga nyine ari ubuhanuzi buri rusange ku bantu bose ugasanga niba ari umwadeperi ibyo arimo kuvuga ni nk'aho bitareba abadeperi ugasanga niba ari n'umwadeperi hari n'ubundi yenda hari ubuhanuzi burimo kureba abo mu gihande mu gice batavuga rumwe iyo hacitsemo ibice ibyo abo batumva kimwe ibintu akaba ariwo azanira ubuhanuzi ukibaza iyo mana ubwo buhanuzi dufite iyihe nyungu ku gihugu noneho wajya kubona ukabona se umuntu agiye kuri YouTube atanze ubuhanuzi avuze ko imana ari nayo yamumwohereje aho hantu kuri iyo YouTube noneho bigiye kuva no mu idini bisigaye bikorerwa kuri YouTube channel runaka ugasanga niho ngo ubwo imana yamubwiye ngo shisha ubwo buhanuzi ni ukuvuga ngo ubwo buhanuzi burareba abantu bareba iyo YouTube channel ntabwo buri rusange ariko ubundi imana kuko ari imana y'abantu bose n'ibyo ikora n'ibyo ivuga n'ibyo n'ubuhanuzi yakohereza buba bureba abantu bose ntabwo bureba itsinda ry'abantu runaka kuko uzasanga umuntu ajya kuri YouTube channel avuge ibyo gukuramo inda yenda ni urugero avuga ubuhanuzi burebana n'ibyo gukuramo inda ariko usanga ntabwo akurikiranwa n'abantu bagera no kuri 500 nibaza yuko ubwo buhanuzi bwakagombye kugenda bukaba specifique niba ari ubwo gukuramo inda bukavugirwaho bakuriramo inda kuko kuri YouTube nta channel ntabwo ariho bakuriramo inda undi se wajya kumukumva ati musenge imana yambwiye ko mugomba gusenga iyi minsi runaka reka no kuyivuga ati yumva ko ariwe ndimo kuvuga hanyuma abatazasenga imana nta kimenyetso kizabakirwaho imana izabica cyangwa se na ya minsi yavuze ikarangira ntihagire ikibi wajya kumva undi mu gitondo arabyutse araje avuze ibindi mu magambo makeya ubuhanuzi bwo muri ino minsi njyewe ku giti cyanjye mufata nk'ubuhanuzi bw'ibinyoma mufata nk'ubuhanuzi bw'abantu ku giti cyabo
batazi nibyo bavuka batazi mu byukuri n'icyo buhanuzi ari cyo batazi n'umuhanuzi wari we n'akamaro k'umuhanuzi cyangwa se agaciro k'umuhanuzi umuhanuzi waga ari umuntu ufite agaciro muri sosiyete mu muryango wabo bantu bo ku mugihe cye nubwo ngo umuhanuzi mu Rwanda yakaba ari umuhanuzi yakaba ari umuntu ufite agaciro abanyarwanda twese tumuzi tunamwubahira ko ari umuhanuzi ariko umuntu njya gutya akabyuka mu gitondo akaza ati Imana yambiye akanaburirwa irengero ntihongeye no kumubona dushishoze cyane ko ibyo Yesu yavuze atari byo birimo gusohora gusa giye nk'umwanzuro ubuhanuzi bwo muri no minsi ya none bifata nk'ubuhanuzi bw'ibinyoma wowe subyumva murakoze Imana tugire neza two kugenda nk'abatagira ubwenge mu izina rya Yesu amen.